Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Amabad. Bavandi mwa Islamu. Nabandi batala ba Islamu. Amahoro imana abe kuri mwe nkuko tuvuga mu kisilamu mu cyarabu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote kamilifu ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, Allah aliyeumba gisi anavyotaka. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu kaumba mchana na usiku, kaweka jua na mwezi, kaweka mwezi na nyota, yote katika utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehema yake Mwenyezi Mungu imuende mtume wa umma, raisi wa mitume, kiumbe mbora kwa Mwenyezi Mungu, mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa salama. Bavandi mwa Islamu, tukomeze na gaunda yuko sengimani mwerukumbi. Ni byiza kuri twebwe umunsi w'imeruka tuzagarara neza n'intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi wa salama, kandi uzabona chance cyangwa chance amahirwe y'ukwinjira mu ijuru. Njewe nitwa Alhaji, ubu ngubu nitwa Alhaji Kamana Suleiman, abantu benshi banzi mu izina rya Sege. Ariko mbere y'ukuba muislamu nitwaga Kamana Daniel Seguin. Hayo niyo mazina yanje mbere yo kuba umuislamu. Mu byukuri njewe navukiye mu famiye y'iki Kristo. Mu famiye yanje na munumwe yari muislamu. Na numwe yari muislamu. Twese famiye yacu ni famiye benshi ni ba pasteur, ba reverend pasteur. Alhamdulillah, njewe nabonye amahirwe kuba pasteri kuba umuislamu. Nyuma yanje famiye yanje ndaza kubabwira akazi namaze gukora muri famiye yanje. Ndashimira Imana cyane, kandi mfite byinshi nzagaragaza umunsi w'imeruka mbere y'Imana. Rero ngiye kubabwira ubuzima bwanje kugeza n'uyu munota ndagaze hano mbere yanyu mwiki kiganiro. Njewe mu byukuri navukiye mu famiye y'abana umunani. Njewe ndi umwana wa gatatu. Nyuma yanje tufite abakobwa gusa. Umukuru wanje wa mbere ni umuhungu, wa kabiri nawe nuko, ubu ngubu ari gukora hano kwa Kadafi, niwe muganga hariya. Alhamdulillah, ni njewe narakoresheje imbaraga yose kugira ngo nawe abe umuislamu. Njewe ndi wa gatatu. Nari nageze mu myaka 10, kubera papa yarankundaga cyane, aramfata akanjana mu rusengero. Abantu benshi bakunda kwibaza SSG ni umukongomani, ni umunyarwanda. Mu byukuri papa wanje ni umunyarwanda, ariko mama wanje ni umukongomani. Iyo niyo ukuri kwanje n'ubuzima bwanje. Kandi mama wanje ejo bundi yavuye hano, alhamdulillah, nawe amaze kuba muislamu, agiye ari muislamu. Imana niba izamuhamagara, ndashimira Imana afite shahada ye. Rero papa yaramfashe akanjana mu rusengero mfite imyaka 10 gusa. Bavandimwe, mufate umwana afite imyaka 10 umushire mu rusengero, ubwire abapasteri ba reverend, ubabwire bwana uyu mwana wanje namutanze mu rusengero, mumukoreshe uko mushaka, ni umwana wanyu. Kuva uwo munsi ninjiye mu rusengero papa wanjye aramprezenta mbere y'abapasiteri. Uwo munsi abapasiteri bicaye inama bakavuga, dore baduhaye umwana, rero uyu muhungu tumukoreshe mu kazi k'Imana. Nuko ubuzima bwanjye baratangiye mfite imyaka 10. Rero nyuma y'iyo myaka 10 abapasiteri baramfashe bakanshira muri korali. Icyo gihe nari umwana mutoya cyane muri korali, ndatangira kuririmba mu muziki kabisa mu rusengero,
naru umuntu wa hatari ubyumve mubiriyo hehe anu hose mu rusengero mu bintu byinshi cyane narayikoreshaga ibintu byerekane no kuririmba cyane kabisa na nubu iyo donda ifite buri giye mu biterane byanje mukunda kureba ndavuga ndakubita turirimbo kwa kundi abantu bavuga nzaririmba ko ziyana urumva ko iyo style ndayizi kubera narayikoresheje imyaka nyinshi cyane mu rusengero ngeze mu myaka 17 alhamdulillah baje kungira dirigeant wa chorale ndi kuyobora chorale igiye ndi kuyobora chorale ari conférence yaje iri kuyoborwa na monseigneur arankunda akavuga uyu musore ndamukunda uyu musore azi kuririmba kuva uyu munsi mu byumve neza kuva uyu munsi uyu mwana tugiye kumuha bourse y'ubuzima bwe gose famiye nago izongera kumwishurira minervale ibe n'imyenda i akantu kose tike y'ukugenda kugaruka byose iri mu maboko yacu namakaye ibintu byose n'imyenda bavandimwe ibiryo ibyo ni automatique hariya niyo narahuye na chance mu rusengero nukuvuga njewe ku buzima bwanje ababyeyi banje nago bishuraga minervale yanje hoya urusengero iyo rusengero abantu bashobora kwibaza yigagahe yari mu yerusengero n'urusengero yitwa Methodiste Uni ari Methodiste Libre nago ari Methodiste Uni Methodiste Libre nindi na Methodiste Uni nindi siège yabo iri muri États-Unis hariya niyo siège yabo ihari na monseigneur wacu icyo giye yitwaga monseigneur Onema niwe yari monseigneur wacu uwo yari monseigneur ukomeye mu gihugu cha Congo anu hose yarayoboraga igihugu cyose niwe yari monseigneur muri Église Méthodiste Uni rero bavandimwe naje kuba dirigeant wa chorale mu mahirwe naje kurangiza secondaire baravuga uyu muhungu nago tushobora kumurekura akomeze mu bintu byisi ariko ni byiza tumuyobore mu kazi k'Imana bakamabuse ngagenda kwiga université hari anaragiye kwiga université bitwa Wembonyama abantu benshi muri Congo barabizi naragiye Wembonyama kwiga université hari ya mu université ya Methodiste Uni baravanga ari makuru ya théologie na makuru ya français byose baravanga bakaguha diplome yawe ufite notion cyangwa uri muri domaine ya français linguistique ukaba na pasteur ngo nize alhamdulillah nize ngarangiza aho narashakiye narashoboye donc ariko bavandimwe mukwiga aho niho naratangiye gutekereza ibintu ndimo ese koko nukuri impamvu niye umunsi umwe turi muri 3e graduat professeur aitwa docteur Afumba muri Congo baramuzi mu Methodiste Uni docteur Afumba niwe yazaga kutwigisha ibintu byerekanye na trinité donc araje arayicara aravuga bavandimwe uyu munsi tugiye kwiga mu bintu bitwa trinité mu kinyarwanda bavuga ubutatu butakatifu uwo mugabo yari docteur muri théologie docteur en théologie yari umuhanga cyane aratubwira bavandimwe ndashaka kubereka ukuri ibintu mwize cyangwa barabigishaga mu rusengero nago ari ibyo ngibyo ngiye kubigisha aravuga muri bibiliya kandi twasanze ni ukuri muri bibiliya na butatu butakatifu buhari twese twaracecete tukibaza umwanya turi kukompoza indirimbo nyinshi cyane mu rusengero igaragaza ubutatu butakatifu uyu munsi reverend pasteur docteur en théologie yaje kutubwira na butatu butakatifu buri muri bibiliya
tukibaza ibibazo njewe narazamu ya kaboko njewe mje nyine narazamu ya kaboko ndavuga docteur samahani utubyiza ukuri koko ubutatu butagatifu nagori muri bibiri akavuga no akatusobanurira aho butatu butakatifu byaratangiye kuva ma periode ya Babylone bikaza bikinjira mu bihugu byinshi reba na Egypte abantu bize secondaire muri Congo wenda na hano mu Rwanda bari kwiga muri histoire Egypte ari cours bita civilisation égyptienne muyo civilisation égyptienne ari uburyo abantu basengaga imana eshatu ari dese ari izuba ari imana nyinshi basengaga ariko ari imana eshatu barayifashe bakayihuza bakayisenga muri Egypte ibyo byose byaje kuva igiye cha Babylone biri kumanuka bikagenda mu bihugu byinshi cyane na Maka abantu barasengaga ibintu bitari imana bakayishira hariya icyo kibazo ni numwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarahuye nabo akasanga abantu bari gusenga ibintu bitari imana nukuvuga ni ibintu byabaye kera nibyo aba Roman Catholique kubera bo barafite imbaraga bakafata ibyo bintu bakigisha abantu bakavuga n'ubutatu butakatifu twese bakabyemera natwe tukabyemera akavuga ibyo bintu neva nago muzayisanga muri bibiliya kandi nusoma muri byayishuwe 22:19 urasanga bibiliya ravuga nuzongere kandi nuzagabanye ariko kuvuga ikintu kitari muri bibiliya nago ari byo bavandimwe umwanya wanje nago ndi cyane mu mirongo ya bibiliya ariko ndi kubabwira amateka yanje y'ubuzima kugira ngo kugezaho naje kuba umuyisilamu lera bavandimwe hariya uwo pasteur reverend pasteur docteur en théologie amaze kutwigisha ibyo bintu ndavuga mana yanjye kubera reka mbabwiza ukuri secret y'ubu Kristo ihagaze mu bintu bitatu cyambere niyo butatu butakatifu cya kabiri urufu rwa Yesu cya gatatu Yesu ni Imana hariya niyo tugongana n'abavandimwe batara abisilamu ariko ibyo byose yaje kutugaragaza ko Yesu nagwa ari Imana uwo docteur en théologie akatubwira ukuri Yesu nagwa ari Imana Yesu ni numwe Imana akaduwa n'ama verset bigaragara bavandimwe soma muri Yohana 17 umurongo wa gatatu uzayibona hariya Yesu ari kwivugira mu gitike kandi Yesu muri Yohana 8:14 Yesu aravuga njewe Yesu nkuko nihamye ubuhamya bwanje nubyo ukuri nuko nago tushobora kukurikira yabandi iyo politiki yazanywe na Paulo niwe yazanye systeme y'ukuzamura Yesu abe Imana ukasanga we yishize kumwanya wa Yesu niwe numwa niyo systeme Paulo yarakoresheje ariko Yesu mu gitike maskini na hantu hamwe muri evangeli ya Yesu mu evangeli ya Yesu bavandimwe nago risezerano risha yose oya ni Matayo Marko Luka Yohana iyo niyo evangeli ya Yesu uzasha ku murongo na murongo umuzasanga Yesu aravuga ko we yari Imana oya uwo mugabo amaze kutubwira hariya bavandimwe hariya niyo umuto wanje waratangiye kutekereza nzabigenza gute naje kurangije amasuri mu magambo makeya ndavuga reka nitangire gukora naratangiye gukora Bukavu twarahuye n'umu pasteur yari representant wacu hano mu Rwanda Mzee Zakaria Sadiki abantu benshi baramuzi ni mzee wenda amaze gufa n'umugore we twarakoranye igihe kirekire hano mu Rwanda uyu mzee yari reverend pasteur twarahuye Bukavu mu maseminaire y'aba pasteuri akambona akankunda akambwira bwana ndagusaba kabisa nibishoboka tugende mu Rwanda tutangize urusengero turebe uburyo tushobora gukora iwacu mu Rwanda ndavuga mvandimwe na kibazo ariko ni ibintu birasaba kutegura ubuzima no kugenda ukasiga gihugu wamaze kumenyeraho tukagerageza kuganira burigiye tukaza mu Rwanda tukaza kuhurira hano
uwo mugabo twarafunguye urusengero hano hano mu Nyakabanda ku muhanda wa Kimisagara juste iri kurebana hafi ya Café du Siècle hariya niyo twarafunguye urusengero rwacu tukakurura abakongomani twaramenyananye kuva kera muri Congo tukatangira kuforma chorale kubera fite experience yo kuforma chorale hariya twaratangiye tukatangira kuri zero tukakubita ingoma tukagura mama ma synthétiseur ma guitare byose buhoro buhoro urusengero ikazamuka ariko abantu bose hariya kuri poste baranze nazaga hariya kuvunja umuntu ashobora kwibaza aho narakwiye amafaranga iyo nilibanga iri muhindi style ariko ndabereka ko impamvu naragiye kuba umwisilamu ndi kuvunja amafaranga hariya ndi pasteur ariko mu magambo yanje ndashimira umuntu witwa Shabani numubyeyi kuri njewe kabisa uwo muhungu ubu ngubu numugabo yaragerageje byose aranzi neza yazaga mu rugo iwanje ndi pasteur akambaza bibazo tukashwana tukatukanana ebwa ngamubwira nabi ariko ariyangana tu ejo akagaruka nanje ngagendiwe kubera umukuru we yari inshuti yanje cyane niyo mpamvu uwo ngo yaje kutuhuza tukakomeza kuganira alhamdulillah Shabani uwo nguo afite 80% mirongine kwijana njewe sege kuba umwisilamu imana imuhembe imana imuhe ahantu heza Fridausi ya mbere kabisa ya kabiri ya gatatu ya karindwi wallahi bizaba byiza cyane kuri Shabani wallahi ndamusabira kumana imubabarire ibyaha azakora wenda ari gukora imubabarire ariko imurebere ahantu heza cyangwa ibintu byiza ari gukora rero bavandimwe ndi kuvunja amafaranga hariya mu byumve neza icyo giye mfite umugore ngiye kuvunja amafaranga hariya mu rusengero yishuraga inzu hariya mu Gitega hariya niyo nabaga naratangiye kuba iwabo mama Takia mze Muhamudu musi wa mbere nageze Kigali hariya niyo naratangiye kuba rero burigiye ndi kuvunja amafaranga hariya naje kuhura n'umugabo mu Mauritanie mu byumve neza Mauritanie uwo Mauritanie yarakoraga mu pinide hano yari docteur musi mwe yaje aramamagara ndinjira mu motoka nje ndabizi ko ngiye kuvunja amafaranga namaze kwinjira turagiye tugiwa iwe mu rugo tugeze hari yarambira muvandimwe amafaranga nashaka kuvunjisha ngai $300 akama nanje ngamwa amafaranga ariko nyuma aje kumbwira ariko icyo nashakaga kuri wewe cyane ndashaka tuganira burigiye barambira uwo ngo ni pasteur uyu munsi naravuze gomba kukwamagara tuganire numve koko ubumenyi ufite niyo mfite tuyisangire ndavuga na kibazo muvandimwe akambwira n'amafaranga washakaga kukorera uyu munsi njewe ndi tayari kuguha ndavuga sawa icyo giye yaturaga hano mu Kiyovu uwo mu docteur yarakoraga mu pinide uwo mugabo yaje kumbwira ibi naravuga siwize kipasteur ndavuga nize sufite diplome urayifite ndavuga ndayifite turinjira mu motoka tukaziwanje ngafata ama document yanje ngamwereka aravuga sawa ndabyemera tusubire mu rugo iwanje tukasubira mu rugo iwe tugeze mu rugo iwe arambwira bwana sasa ndashaka tuganire umugabo uwo ngo yaranganirije aranganiriza ibintu bya Bibiliya na Korowani nasanze koko umugabo yari umuhanga pe ndamumva aravuga kandi ibintu umugabo yavugaga n'ukuri bavandimwe amaze kuvuga arambaza pasteur ese mu magambo navuze ari kinyoma nashizemo cyangwa arakantu nashize yukubesha ndavuga oya byose uravugisha ukuri kandi nasanze nanje mbifite aravuga none se niba urabizi ko ibyo nigishije ni ukuri kubera iki wewe
urumukristo kumwanya uko bo muislam ndavuga muvandimwe na discussion fite kuri wewe ariko reka ngubwise ukuri dore ubu ngubu inzu ndimo ni rusengero rikwishura cya kabiri aka kazi ubona ndi gukora hariya yukuvunja amafaranga narayivanye hariya mu rusengero ejo bumve ko nabaye umuislamu bizagenda gute muvandimwe aravuga na kibazo wewe niba urifite decision yuko fata mwanzuro kuba muislamu ubindekere wewe ngwino gusa ubo muislamu njewe nzaguha akazi hano kupinide mwese murabizi kupinide akazi umukozi wa pinide ameze neza ariko nago narabyemeye ndavuga ariko birasaba umuntu kwiga atekereze cyane arebe ibyo agiye kwinjiramo nanje ngomba gukora etide muri islamu nibone korowani nisome nimenye koko muri korowani ibintu bimeze gute aravuga okay arinjira muri chambre aranzanira korowani y'igifaransa akayishira hariya akazana ikanzu y'umweru iri muri ambalaje muri sachet yayo original akayishira hariya akayinjira mu chambre akazana umusara ningiri hano ku muskiti izinzwe neza akayishira mbere yanjye akambira muvandimwe genda wige usome korowani iri muri kifaransa kandi kifaransa urabizi kubira toraganiraga mu kifaransa genda wisome umunsi uzafata umwanzuro uze hano hanyuma njewe nzareba ubuzima bwawe ndavuga sawa turasezerana gutya akafata 50,000 akamereza nyuma iyo $300 naje kuvunja akavuga wenda wagomba washoboraga kuyikorera fata ya mafaranga genda igufashe ku buzima ndasohoka ngiye na korowani yanjye hariya niyo kibazo cyaratangiye ibigeragezo ngeze na korowani mu rugo bavandimwe umugore yabonye korowani gusa mana yanjye uwo mugore iwabo n'abarokore batari babandi papa muto we yaravugaga aganira n'Imana Imana iramutuma yarabonye Imana abona Imana Imana umve Imana yatari umuntu ari kuganira n'Imana ariko ibyo bintu bavandimwe umuntu kuvuga ko ari kuganira n'Imana nagwa ari byo kabisa nibishoboka Paulo yarabivuze Yesu yarabivuze nusoma Timoteo wa mbere 16 murongo 6:16 Imana nagwe ishobora kuboneka mbere y'umuntu rero urasoma muri Yohana 5:37 na Yesu aravuga data wanumye nimwigeze kumva ijwi rye ibe no kubona ishusho ye none biragaragara uyu nguyu arapingana na Yesu ariko icyo gihe nanje narabyemeraga kubera niyo Imana na narakoreshaga nyuma ya hariya umugore arafata iyo korowani arayijugunya hanze aravuga iyi kitabu nago ishobora kwinjira hano natangiye kurota nabi kubera iyi kitabu wazanye hano sinshobora arafata korowani subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun arafata korowani arayijugunya juru y'amabati mubyumve namu ndatuza ndafata korowani maskini ndavuga umva wa mugore we ni njewe nize kipasteur nagwari wewe rero ibyo nago bikureba nuzongere no gukora ku gitabo arafata umusara bamaye arayisasa hasi bavandimwe hasi aravuga yini ni bintu byo kuvanamo mavumbi ya maguru subhanallah ngiye mu muji kuvunja ndagaruka na isanze musana iri hariya ku muryango abantu bari kwikandagira kugira ngo bagabanye vumbi ubyumve bintu nibyo ngibyo namwe wallahi arafata iyo kanzu uwumva mujinga sasa Imana imubabarira arayiyambara aravuga ibi bikanzu si bintu byo gutekera nabyo mu gikoni ngeze gutya ndavuga injira mu nzu ndamwambura ikanzu yanje ndafata musara wanje mukozi arayimesa nanje directement ndafata iyo korowani ngayishira ahantu hamwe ndamubwira wallahi we ndamubwira wewe ubyumve umunsi uzongera kukora mu ibi bintu bitatu niwo munsi tuzatandukana agatinya akabireka hariya ariko agakomeza kuvuga narose nabi eba nanimvaga amadayimoni iramfata mu mutwe ndavuga cyawe acha maneno yako
turakomeza gutyo ariko mu bigeragezo aravuga wibeshe gusa kwinjira ubuyisilamu tuzatandukana wibeshe gusa kwinjira ubuyisilamu kora ndabona wazani n'amakanzu n'imisara yabo hano n'amabitabo byabo by'amadaimoni urayizana hano birashoboka wewe ugiye kuba umuyisilamu ndavuga ibyo bintu nago bikureba njewe sinshaka gutandukana nawe uri umugore wanje niba ni wowe uzafata iyo decision birakureba kugeza uyu munota na decision mfite mugore turakomeza ariko na mahoro narafite kuva cyagiye bavandimwe naratangiye kusoma Korowani y'Igifaransa ku page ya mbere page ya mbere page muri page kwa kundi muntu mukwandika kitabo y'ukurangiza université muri Congo umuntu arandika gitabo urakora ma recherche nuko narakoze recherche kuva page ya mbere kugeza page ya nyuma mu Gifaransa ndavuga iki kitabo baravuze ni cya shetani ndashaka kureba buryo shetani ari kukomanda abantu mu iki kitabo arahantu baravuze Muhammad ingurube yaramuriye ndashaka kureba ibibintu hano kabisa wowe basenga iribuye y'amashetani maka ndashaka kwireba mu iki kitabo ari ibintu byinshi nashaka kumenya hariye bavandimwe ikintu cya mbere nasanze muri Korowani byaranunguye mbere y'ukusoma imurongo wose iri muri Korowani yose baragutegeka icya mbere ugomba kwirukana shetani uko baisilamu bavuga auzu billahi minashetani rajim donke uravuga unamulaani shetani kabisa asikusogelee wakati uko unasoma kitabu ya Mungu nibajije sasa niba iki kitabo ni ya baisilamu ni ya shetani gute ugiye kusoma kitabo ukatangira kwirukana nyirayo namwe mutekereze icyo kintu nibishoboka ugiye kusoma kitabo cyanje njewe sege anyuma mbere y'ugusoma utangire kunyirukana uyu shege alaandiwe bwana namulani asikwe pembeni yangu nienda kusoma maneno ya Mungu nikakutana ni mambo haiwezekani ni kusema hiki kitabu sio cha shetani nago ari cha shetani ni kitabu cy'Imana kubera ugiye kusoma magambo y'Imana ugomba kusaba Imana ishire shetani kuri yawe icyo ni preve ya mbere na sans preve ya kabiri nago mvuze byose Preve ya kabiri ari umurongo muri Korowani iragaragaza neza abamenyi bacu bashobora kutwereka muri Korowani abantu bose barabizi benshi abasura mu barabizi ari unyandiko ivuga emwe abemere abantu bemere Imana mumenye ko shitani numwanzi wanyu shetani numwanzi wanyu mubyumve neza bavandimwe Niba koko Korowani ni kitabo cha shetani gute shetani ko nawe ashaka abantu atangire kuvuga mu gitabo ke ari umwanzi wacu ninda zamwigera urumva kandi koko shetani ni umwanzi wacu nabyo byaragaragaje neza ko Korowani nago ari kitabo cha shetani niyo mpamvu Imana yatweretse ko shetani ni umwanzi wanyu kubera iki kitabo ni kitabo cy'Imana nago ari kitabo cha shetani icyo ni preve nasanze muri Korowani kitagaragaza ko Korowani ni kitabo cha shetani ari ibintu byinshi bavandimwe nashakishije ahantu Muhammad yariwe n'ingurube ibintu nago bihari bavandimwe abantu bari baisilamu n'abatara baisilamu nukubabesha nukubashukashuka ibyo bintu nago bihari niba koko umuntu afite preve inuma y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingurube yaramuriye basi atuzanire foto gusa ingurube iri kumurya cyangwa atwereke mu gitabo cyose nago ari Korowani gusa cyangwa Bibiliya ibe n'umumuseso sinzi mvaho sinzi bukede sinzi bitabo je na Afrique aho banditse ingurube yariye numwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzabyemera ufite cyo kitabo ayizana nago biri muri Korowani bavandimwe ibyo byose ni zero rero iyo niyo preve nasanze mu magambo make ya ni byinshi cyane Korowani iri kuvuga amagambo y'Imana Imana iragaragaza reba muri Korowani ijana cumi na kabiri umurongo wa mbere kugeza umurongo wa kane amagambo akomeye igaragaza iravuga kulu
Allahu ahadi, Allahu swamadi, lam yalide wala miulade, wala miyakun lahu kufuwan ahadi. Maneno mazito inasema, inamuamurisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema we mtume, ya kwamba Mungu ni moja tu, na ndiye tunapasha kumtegemea. Huwa Mungu hakuzaa, wala hakuzaliwa, na hakuna anayefanana na ule Mwenyezi Mungu. Hayo maneno, na kia kuipata iko mubibilia, kumako chumi na kabili, makumi abili numunani. Maneno iko ndani ya Korowani, ingelikuwa dunia yote inafatiria maneno ya Korowani, wallahi, na watu wawange shwana duniani, watu wawange gombana duniani, na haya mavita munaona hainge kuwa wa Islamu. Hiyo ndiyo kweli ya Korowani. Lero bavandimwe, nibyo ngibyo na sanzemuri Korowani. Bigeregeze murugo, na huye nibigeregeze, bikomeye, wallahi, nyuma yu mwaka niyo naje kufata decision kubo muislamu. Biaje gute Shabani Kabalisa ndakomeza kumuvuga yo mugabo yarakomeje kuba hafi yanje cyane. Uwo mugabo afite 80% kugira ngo njewe sege nibe umuislamu. Mubyumve kandi arahari, afite ushahidi ndi kuvuga hano. Rero uyu mugabo arakomeza kuba hafi yanje arambira ariko pasteri kubera iko utashaka kumva ukuri ndamutuka. We na gowize, njewe ndi lisansye, we na kinuuzi, nuka nzani ujinga bugawe haria, akihangana, badai, abavandi mwe bashehe, ndabagi zukuri, dawa bila saba subla, nukuihangana kabisa, ikwiriye, uzakora kazi kimana nezi. Aliko nube utafute kuihangana, uomugabo ihanganye chane, mubi, nara mutukaga, ibyo nshaka ndabivuga, kugirango, agende atashobora nukugaruka, ukumugorobo kamusangi iwanje tutangira nukugane. Ndamubwira uraza hano tena, waje ibyo bigambo byawe by'ubujinga, aravuga ndemera ko ndi umujinga, ariko nago ndi umujinga, uzabimenya. Ubu ngubu namaze kubimenya, alhamdulillah, ambabarire niba azakurikira aya bagambo. Imana yamaze no kumbabarira njewe. Naratukaga Muhammad bavandimwe. Naravugaga ko numusambanyi, numwicanyi. Ibintu byinshi na hariya ku poste, abantu bose benshi baranzi mubavunjayi bakera hariya. Naravugaga hariya paka abantu baravuga ariko uyu pasteur tutamupona na munagana. Sasa ndugu zangu, nyuma ya hariya ibintu byaje kugenda gute? Ndicaye na mugore ndamugira mugore wanje ndashaka kuba muislamu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Umugore arasimbutse aravuga daimon irinjira mu nzu akatangira kusenga kwa jina la Yesu. Haleluya, Yesu ashimwe, kwa jina la Yesu nafukuza mapepo mbaya mu nyumba yango. Haleluya. Ndaicara ndi kumureba jamaa ndavuga karabaye muri karabaye. Ndacheceka mukanya aravuga nibiki wazanye mama yanje, ya, sinshobora nukurara mu inzu, wabaye shitani. Ibaze mugore wawe, yakwita gasheri, shushu, akatangira kuvuga ko uri shetani. Sibigeragezo bavandimwe. Rero, aravuga, reka ngubwize ukuri, wibeshe kwinjira ubuisilamu gusa, kwisha mimi na we. Nikamwambia andiko moya mu Biblia, Matayo 10:34, na Yesu anasema, mpendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na muachane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi sikukatai, lakini ikiwa wewe ndio utanikataa, niba ni wewe uzanyanga na kibazo. Aliko njewe ndagukunda sheri wanje, shu, hani. Dio sa mazina meza na namuvuga bavandimwe. Rero naje kufata decision kubo muislamu. Ndavuga mana yanje. Kutinya kwinjira dini, kwinjira mu dini yukuri nagwa ribyo. Igiye ndi gutekereza hariya niyo naje kureba ari biterane byaje hano na bahaji Badru Kisalita barakoza kazi kimana kakomeye. Kisalita yaje na benye Tanzania bashe Sharif baraje hariya ku stade regional. Ibintu byinshi cyane byamfashaga kugira ngo nifate decision. Anyuma naje kuvuga uyu mugore na burenganzira afite yuko kumbuza kubo muislamu. Kwera muri Zaburi iravuga anayetegemea mwanadamu ala aniwe na afashe mwanzuro. Uwo munsi nafashe mwanzuro, umugore yarahinduye chumba akagenda mu chumba cye akansiga mu chumba cyanje. Umunsi nafashe mwanzuro kuba umuislamu, wallahi
byari bitangaza ibigeragezo umugore arafata umwanzuro akagenda mu cyumba cye nanje akansiga mu cyumba cyanje ndavuga na kibazo wenda azaza kubyumva azihangana tu nzagerageza kumugira neza kugira ngo abyumve bas hariya ndagiye mfata ya kanzu wa mugabo yamaye ndayambara ngiye mu muji nasanze wa mushuti wanje Kabarisa Shabani namubwira Shaban nafashe umwanzuro kuba umwisilamu uwo mugabo mu byumve neza yari yafite isaha gutya ku kaboko ya zahabu or montre en or arayifungura ndavuga uyu mugabo yagiye kuma isaha cyangwa ni black arayifungura arambwira fata isa niyo kado mfite nona ifati ngayifata ndavuga merci beaucoup hariya navugaga ibintu mu gifaransa cyangwa mu kiswahili kubera naje mu Rwanda namaze kuba mugabo muzima niyo mpamvu ikinyarwanda kirangora cyane ariko na nubu biri kugenda neza inshallah rero ndinjira mu muskiti ngatura shahada ndashimira imana cyane kugaruka mu rugo ni ikibazo umugore aravuga sinshobora kutekera shetani ibiryo ndavuga ariko ibi bintu koko abantu barinjira hariya baramwinginga basi ndavuga umukozi teka umukozi arateka ndarya nibigeragezo akakora message iwabo akaruga bwana umugabo yamaze kuba umwisilamu iwabo baravuga kwa kundi amaze kuba umwisilamu nago shobora kukomeza kubana na shetani njewe niswe shetani kubera kwinjira idini bavandimwe niyo mpamvu abayisilamu muratinya ukasanga umugabo muzima aratinya kwinjira ubuyisilamu kubera umugore kubera papa we kubera ninde sinzi wallahi muri kwibesha abantu batara abayisilamu niba urumva ko ubuyisilamu dini ukuri fata umwanzuro anayetegemea mwanadamu alaniwe umuntu na kintu aza kufasha umunsi w'imperuka intumwa y'imana muhammad sallallahu alaihi wasallam yaravuze umuntu arafuye arerekezwa n'ibintu bitatu cyambere amafaranga ye iramufasha cya kabiri abavandimwe be cya gatatu nibikorwa bye na muntu azakwerekeza hariya mumva ariko ibintu bizakwerekeza mumva nibikorwa byawe muvandimwe nugatinya umuntu mu bukristo twaravuze kila mtu na muzigo wake kila mtu na muzigo wake kila mtu ataulizwa byake wewe usiogope asema bibi yangu ataniua atanikata mugore iwabo baraje naragiye Bujumbura kureba mushiki wanje mubwire ko nabaye umwisilamu nayo byabaye bibazo umugore araje arafata ibintu byose bavandimwe byose nagona rahari akabijana akatanga n'ibintu byinshi byanje mu makartier imyenda abantu ko kubera barankundaga umunsi naraje bakazana iyo myenda baravuga pasteur mugore wa yaraduwa imyenda ariko uburyo twabanye na kibazo cyawe fata imyenda yawe ndabirekipera ngabishira hari mu byumve bigeragezo akagenda hano muri famille ndavuga hano sasa ni kibazo inzu amaze kuyitanga ahantu naragiye directement kurara hano kuri Paul 6 arumutayere hari abantu benshi baramuzi twarama ndagiye hari yari umushuti wanje twari mu rusengero twigishaga ahantu hamwe nawe yari evangeliste rama yaje kumbaza nibiki kubera rama twaje gukorana muri methodiste ini yabaga hano muri nyenyeri hano gikondo nyenyeri mu bitoki hariya niyo twaje kufungura itorero ya methodiste ini kubera cyagiye naje nago nasanze methodiste ini hano niyo mpamvu narakoranye na uwo mze representant legal wacu Zakari hariya Kimisagara ariko igiye twaje gukomeza tukashira inzu nani rusengero hano muri station kuri Beka hano ijuru nyuma ngaza kubona barafungura methodiste ini hariya niyo naragiye kuba mu rusengero barafashije kuba pasteur ngakora hariya na hariya niyo naje gufata decision ya nyuma kuba umwisilamu reverend pasteur representant legal wacu yitwaga bwana msema kweli niyo izina yitwaga ariko maskini amaze gufa
Dero ibyo byose na gihari ya kwa rama ku policies mwibaze bavandimwe baradoda kumanwa ku mugoroba bamaze kudoda na matera mfite umugore yarejanye yose na nashuka mfite ndasasa imyenda bya bindi abatayere bakatakata bakayishira hari ya hasi nanje ngayifata iyo niyo matera yanje ngafata ikitenge ngayisasa hariya ngarara bavandimwe paka kupaka mu gitondo bigeragezo narahuye nayo birakomeye ndavuga basi reka nifashishe umushiki wanje wa famiye nigende hariya nirye ngiye hariya kwinjira mu gipango gusa abana be baravuga shetani yaje ndavuga mwe ninde yababwiye ko ndi shetani oya mujomba mama yatubwiye ko wabaye shetani basi mumfashe namazi anyuma nigende baravuga oya mama yatubujije ibe namazi tureke nukugua ndavuga hano sasa ikibazo kyabaye bibazo ndasohoka ndashimira imana uwo mushiki wanje ubu ngubu maskini numukire chakabiri numuhajati chagatatu ari nukubaka muskiti hariya mu Bujumbura kubera ubu ngubu atuye Burundi ariko bavandimwe yaranyirukanye iwe kabisa aravuga ndi shetani ngagenda ngasoka nagenda umuislamu wewe bamaze kukwita shetani kukwima namazi hanyuma bakakubwira ijambo rimwe gusa naye ubuislamu ubise kare bavandimwe ibyo bintu tubireke idini y'Imana kugira ngo uyikorere neza ugomba kuhura n'ibigeragezo nutahura n'ibigeragezo umenye ko n'Imana yawe iracyafite ibibazo mvuye hariya ndagenda ndavuga basi dance ndayicara hariya nyuma yigiye gitoya ngiye Goma wa mukuru wanje w'inzobe yari professeur hano kwa Kadafi maskini amaze gufa uwo mukuru wanje ngiye kumureba igoma ndavuga basi nibishoboka nirebe byo gukora ngeze sayine z'ijoro ndamubwira bana sasa naje hano kukubwira ni reverend pasteur muri methodiste ini nabaye muislamu agaye muislamu soka sayine z'ijoro kandi cyo giye Goma bica gabantu sayine wibeshe gusa kugenda barakwica ku muhanda ndavuga nzakora nikora iki hano n'ijoro ndasohoka ngakata gutya ndabona umuislamu yagaze gutya ku muhanda icyo giye arambaza wa mugabo we ugiye aya masa nagozi ko bari kwica abantu ndamusobanura kubera nabonye ko ni umuislamu ndamubwira njewe naje kusura mukuru wanje ariko kwa kundi namubwiye nabaye umuislamu aranyirukana sayine avuga yakwirukanye sayine umugore aravuga reka kwirukana umuntu nijoro aravuga soke ni shetani akavuga ibintu bibi cyane ni impoli imbecile espèce de con ebana diable que tu es ndaceceka ndamubaha kubera n'umukuru wanje uwo muislamu aravuga sasa wewe ngwino tugende iwanje akanjaniwe ata nago yanzi ariko tu aravuga ni muislamu yinjiye dini akanjaniwe akamacumba nziza bakanzanira amazi ngoga ebana ibiryo arangaburira neza uwo muntu ndumva abantu benshi baramuzi igoma itwa Hajiroki hariya niyo bushuti bwanje na Hajiroki baratangiye rero mu gitondo ndasubira hariya kwa mukuru wanje ndavuga ndashaka tuganire mbere yuko subira Kigali turaganira ndamugize ukuri ibintu ngiye kukubwira koko niba uratinya Imana ubyumve cyangwa ubihakane turaganira kubira nawe yize theology université nize naho nawe yize naje twaje gutandukana njye ngiye muri Kananga we akasigara we Mbonyama ariko ndamugize ukuri arambwira ariko peti reka ngubwize ukuri hano baramemba hano inzu y'ubuntu hano ariko hariya mubese mu Zamiki ndamubwira wewe nushaka kuba umuislamu usange Kigali ibyo byose ushaka uzabibona nanje hano ndi Kabwela ariko ndamubwira byose uzabona usange Kigali aravuga sawa genda nzasigara ndi gutekereza
akasigara njewe ngagaruka Kigali ngarara kuri atelier kwa ka atelier kari gatoya hariya ngarara hariya musima bavandimo na matera mfite mukanya mwezi Ramazani yageze ndavuga ubuzima bwanje buzagenda gute ndavuga nzafunga tu numvise ko igifungo cy'abayisilamu kifite imigisha ndafunga umunsi wa mbere kwa kundi toramenyereye mu kazi kabupasere kufunga iminsi itatu seke utanywa utarya ndavuga nakibazo reka nitangire umunsi wa mbere kumugoroba nago nabonye futari daku nago nayibonye uwo rama numuntu yaryaga iwe rimwe ku munsi saa kenda iyo saa kenda bararya ibiryo byose bakarangiza ndavuga uyu mugabo basi reka nicecheke ndi kushakisha ndaro nyuma hariya ano mugore yari ku ruhande itwa Sakina uwo mugore imana imwishure byose yarankoreye ariko nanje naragerageje kuza kumukorera ibintu byiza ndavuga bizagenda gute uwo rama agiye kuwa mugore kwa kijakazi hano ku polisi ni ba familia ba masumbe abantu bose baramuzi agiye kubyira uwo mushiki wa masumbe maskini amaze gufa Mwenyezi Mungu amulaze mahali pema akamwambia hapa pasteri aliingia dini atakufa huyu ni pasteri wetu mnamkokota ku Uislamu kisha mnamwachilia hakuna tamko mnampatia futari mko wa Uislamu gani mwe uwo mugore akamubwira nago tuzi mumuzane hano naingia hapo wananiambia pasta basi futari kwa unakula hapa na dako tutakuwa tunakuandalia ibigiragizo by'Imana bitangira kugabanuka ndavuga alhamdulillah dako pale futari pale byote nikisha kula futari bananitilia sahani ya chakula takula mudako na après 3 jours ya kufunga bila kunywa ni kukunywa tu maji magharibi naongeza tena naenda kusali tarawe natoka tena narudia da kusina 3 jours nikavumilia waislamu nikavumilia leo abiniambie kitu alhamdulillah uwo mugore yaragiye yaramyandikiye barua aravuga wewe ndagiye uzafaninzara nasomye barua ndavuga niba ari imana nzafaninza bavandimo ubu ngugu koko munzi sege ari inzara mfite kuvuga go inzara izanyica kweli naka kasozi ndo atamfite haka ni kasozi ndatu abantu bose barayibona alhamdulillah numbono ravuga uyu ni mudepute kabisa kumbi ni numuntu bisanzwe ari hari ariko ndumuvuga butumwa w'imana icyo nicyo kintu kikomeye cyane ndashimira imana cyane rero bavandimwe ndavuga mu magambo makeya urumva icyo kigeragezo cy'ibiryo cyararangiye kuva kwa muzi uwo kijakazi yamaze gufa imana imuhembe imushira hanu heza uwo mugore ndafunga mwezi Ramazani yose namaze mwezi Ramazani yose kufunga 30 jours na namusu umwe narasibye niyo systeme yanje kugezana n'ubu imana iramfasha cyane mwezi Ramazani yose ndi kurangiza na na deni mfite arambira none se ubuzima bwawe buzakomeza gute nyuma ya mwezi Ramazani ndamwigira imana izi uko ubuzima bwanje buzakomeza na kazi ufite amafaranga barayijanye na kintu ukora none se ubuzima bwawe susubire iwanyu muri Kongo ndavuga nje na gosobora kugenda muri Kongo hano niyo iwacu aravuga none se bizagenda gute ndavuga wowe ubireke tu tugiye kusari laidi ku stade twamaze kusari laidi ari mu Senegal yitwa Kamonami aramfata ukaboka aravuga pase viens chez moi viens on va manger ensemble turamanuka hariya kwa babatakia turinjira hariya yamaze kuteka ibintu turarya nubwa mbere numvise umuceri w'aba Senegal biryoshye cyane twego turamenyereye byacu ndavuga mbega ibiryo biryoshye bana abantu bose baraseka pasteur nawe bwana bwana turasekari arambwira pasteur ukora iki umve abayisilamu mutinye imana ukwezi kwa Ramazani ni kintu kikomeye cyane arambwira ukora he ndavuga nakazi mfite none se mu buzima bwawe bumeze gute ndavuga na kibazo ni gutyo tu ukwezi kwa Ramazani cyagenze gute ndavuga no mu mama yaramfashije hari aravuga okay
kuva uyu munsi ngiye kukugira Gérant w'ibikorwa byanjye. Yararanguraga ibintu Côte d'Ivoire akabizana hano ngabifata muri aéroport ngayizana muri depot ye ngabigurisha hari. Yamaye mushahara wa 10,000 ariko avantage yamaye icyo gihe wallahi yarambiye double imwe y'imyenda yazanaga bitaga Bogola yarazana double 14,000 ariko arambira kubera ni wewe gurisha kuri 12 2,000 ni yawe 12,000 yanje buri munsi ishobora kugura kugurisha pièce 3,320 biterwa n'abakiriya ebana kuva cyagiye naratangiye kubona amafaranga nanje numva ko ndi umuntu mvuye kuri atelier ngiye kukodesha ka chambre na salon kanje ngagura na kamatera ngakashira hari ikintu naje gukora bavandimwe umuntu wese aza gukorera ibyiza ku buzima nawe ugerageze kusubiza ibyiza naje gukora iki ngiye kwa wa mugore itwa Sakina ndamugira dada ari kintu ndashaka kukusaba aravuga ni biki akazi wakoze doro musaruro wayo ubu ngubu ufite akazi alhamdulillah ibintu biri kugenda neza ariko nanje ndashaka kukuhemba aravuga kumemba njye no nago nakoze ibyo bintu kugira ngo umembe imana izamembe abayisilamu mfite dini nzinza kandi yukuri mugume mu dini y'Imana abayisilamu ibazo umuntu aravuga imana izamemba iyo ni imana ikomeye cyane ndamubwira njye nago mvuze ko ngiye kuguha amafaranga aravuga none se ni biki ndashaka ube mugore wanje past koko arabifata na blague ndagakomeza munsi wa kabiri wa gatatu aravuga basi niba imana yanditse gutyo ebana bibe gutyo yaje kuba umugore wanje twarabyaranye abana babiri alhamdulillah na nubu ubuzima bwacu bumeze neza rero bavandimwe hariya niyo naratangije ubuzima uwo mugabo mu Senegal yaje kugenda abayisilamu baje kukurikira ubuzima bwanje sasa wallahi abayisilamu sinshobora kubabwira ko abayisilamu baranayakiriye nabi nabandi bapasteri twinjiye dini la abayisilamu baranayakiriye neza kugeza n'uyu munota ibintu abayisilamu bari kunkorera imana ibahe ijuru byinshi cyane kandi byiza rero bavandimwe naje kuba umuntu hariya kwa Kadafi bamaye akazi kuba professeur kwa Kadafi abanyeshuri banje benshi baranzi Haji Rochere na aravuga nibishoboka uwo muntu nago ashobora kuba professeur nawe akamfata akanjana Nyandungu ngiye kuba préfet des études hariya naje kuba préfet des études ngaba na préfet directeur à l'intérim ndabona ni kure cyane na Nyamirambo matike yari nyinshi cyane naje kubona akazi abayisilamu bamaye akazi hano Kimisange kwa Mdani Bun Rashid na nari professeur hariya nyuma baje kunzamura nabaye préfet des études bamvanye hariya banjanye Gitarama nabaye directeur ungirije en même temps président comité de gestion urumva ko abayisilamu ari byinshi barankoreye diza kandi ibintu byiza bavandimwe tureke nibyo ngibyo by'akazi amafaranga imyenda abakanzu nyinshi cyane mfite givuye mu maboko y'abayisilamu benshi cyane kugeza n'ubu ari baji Gisire aji Ali benshi cyane aji Hassan Katosho murabazi benshi cyane Karimu Mwarabu Karimu wa garage isiya kari afite garage n'abantu bari hafi yanje cyane abandi niba nabigabagiwe bas imana ibahembe nyuma ya hariya naje gukomeza n'ubuzima nafashe umwanzuro bakisarita baje bakamfata bakavuga tugomba gukora akazi k'Imana turabona wewe ufite kabisa notion ufite imano y'ukwigisha bakanjana mu mahugurwa ya Kiislamu fite ma certificat yanje eshatu yidini nize alhamdulillah nibyo byamfashije cyane ngamenya ubuislamu nanje mu giti cyanje ndi dokumenta cyane mu bitabo niyo mpamvu bitabo byaramfashije cyane nafashe umwanzuro yukuza no kugurisha ibitabo by'Imana hano muri muskiti wa Majengo niyo biro yanje ihari ibaze na nubu ubuislamu ubuyobozi ya RMC yaje kungira icyizere ubu ngubu bavandimwe
nabaye umuyobozi w'abavuga butumwa bakora ibiterane mu gihugu hose ni njewe muyobozi wabo mufti n'abashekhe bose imana iba koreye namwe byiza uko mwankoreye n'ukuvuga nyuma iyo mateka ibibazo byaje kuba gute baisilamu uwo mugore anu yaragiye yahuye n'ikibazo yarakundanye n'undi mugabo uwo mugabo yarafite mashetani ikomeye yari mupfumu iyo meshetani ikamwanga ikamwica ariko mbere y'uwo mugore gufa yamagaye famiye ye arababwira reka mbabwire ahantu hose muzabona sege mumubwire ambabarire wallahi uwo mugore akabwira famiye ye gutyo amaze kubivuga gusa akata akitaba imana njewe hariya imana niyo izi mwisho y'uwo mugore basi njewe namubabariye kubera yaje kusanga yibeshe kabisa yibeshe nyuma ya hari yabavandimwe wa mukuru wanje yaranirukanye Goma yari reverend pasteur narakomeje kumuhamagara kubera nafite kazi hari ya kwa Kadafi akaza hano aramvuga aha njewe ndumva ndi tayari gukora ese bizagenda gute namubwira we injira dini ibindi imana izabikora nago ari njewe aravuga nta kibazo ari injira dini directement bakamuha nakazi yinjiye dini yari reverend pasteur muramuzi yitwaga Muhammad maskini nawe amaze gufa wa mushiki wanje yaranirukane ubu ngubu ni umwisilamu ukomeye ni umuhajati ari Burundi atuye Burundi ni umubose ubu ngubu ari kubakana muskiti afasha abayisilamu ibintu byinshi cyane umunsi umwe naje gukora ibirori nabamagaye mu rugo turarya twamaze kurya ndavuga reka mfate ijambo ndavuga abavandimwe nashimira Imana mwaranyanze mukavuga ndi shetani ese uyu munsi twasangiye n'ukuvuga mwamaze kurya ibiryo bya shetani wallahi bose barazamutse bakarira bakavuga tubabarire utubabarire utubabarire alhamdulillah ibirori bikarangira gutyo bose ubu ngubu n'abayisilamu abandi barasigaye muri Kongo narabazanye baba y'abayisilamu numari Burundi kwa mushikiwe mama wanje numukuru wanje ari hano kwa Kadafi nawe naramuzanye ngamukorera dawa numuislamu itwa Ibrahim niwe muganga hariya kwa Kadafi mama wanje numushiki wanje wa nyuma baje hano ejo bundi hano kumuhazara yabaye matimba mama yinjiye dini numushiki wanje alhamdulillah ibyo byose imana izamemba biterwa nibyo ndi gukora abayisilamu ibyo byose urumva ko nibigaragaza narahuye nayo ikintu kindi kikomeye ubu ngubu ndi haji naragiye mak 2007 naragiye nabahaji rubangisa haji Kayiranga haji Ismaili yahoze ambasada hari ya Sudani toragiye aba bagabo n'abasheyasani na mafaranga narafite ariko baislamu narwiyaga mu mafaranga yabo bakakora cotisation bakangurira n'ibintu bakanembereza ahantu hose barakoze ma promenade na mafaranga natangaga naragendaga mu mafaranga yabo bose ndabasabira kumana imana ibahembe ibazamure urwego ibahe Fridausi ya karindwi izaba byiza kuri bo ba umunsi w'imeruka bahagarare n'inuma y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rero ibintu nasanze hariya mu buhaji nibitangaza abayisilamu ikintu cya mbere nacha kumenya hariya muri Al-Kaaba njewe na Haji Rubangisa twaragerageje kugira ngo tukore muyo ribuye nirebe nibere ribuye imeze gute turagerageza ndananiwe kubera njewe nabaye musaza ariko Haji Rubangisa we akakomeza ariko yarankururaga ndavuga Haji we komeza njewe umusigi ngasigera inyuma akakomeza hariya tukakomeza basi tukarangiza hariya tukagenda kusari makamu Ibrahim ndibaza uyu Ibrahimu abakristo baravuga ko ni soko kuri wa mahanga ni umukristo none se yaje gukora iki hano mu bintu by'abayisilamu gute umuntu nahantu muzabona padiri cyangwa pasteri agende maka akore mutambagiro mutagatifu y'abayisilamu nibishoboka none se niba uyu Abrahamu
yari umukristo yaje gukora iki hano mu Rekaba iki paka tukasarira ka ebyiri hari icyo ni cyambere baje kunyereka aho Nabi Ibrahim yaragiye kwica Ismaili ndavuga twebwe turavuga yashakaga kwica Isiaka kandi mateka ya hariya Isiaka nago yarakandagiye hariya no nago yarakandagiye hariya ndavuga ibi bintu mvuyemo ndashimira Imana tugiye mpaka Muaraf Mina Muzdalifa tukagenda Arafa anu hose naranyuze bavandimwe nibitangaza muve kitangaza cya nyuma hariya muri Arafa ibintu narasabye hariya ibintu narasabye hariya abayisilamu nanubu ndi kuyabona ariko ikintu narasabye ku mana ndavuga mana ndashaka ubukire ariko ubukire bwanje ibe yukufasha abantu batishoboye mu rugo iwanje fite abantu 10 na kazi narafite na kintu ariko bose bararya ngabafasha benshi cyane mu rugo iwanje ibyo nibyo Imana yamaye rero tuvuye hariya mu Arafa turagaruka Muzdalifa tugiye Mina tugiye gukubita amabuye murabizi system uko bigenda hariya paka tukasubira nani Maka ibintu birebire biri hariya tukava hariya utyo tukagenda Madina ndavuga he baravuze ingurube yariye inumwa y'Imana ingurube ndavuga ndabaza ese tuzabona nani imva y'inuma baravuga ceceka bajurubangise barambira ewana amasaha ubona ko ufite imbaraga bazakwereka tugiye kureba imva y'inuma y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bandimwe umunsi narageze hariya uburyo naramutukaga uburyo naramusebaga uburyo naramusuzuguraga amarira yaramanutse kugeza na nubu ndasaba Imana insubize hariya narasabye imbabazi navuga dore maskini naratukaga umuntu wabandi numwe Imana ikomeye number 1 wallahi ndabona imvaye ku ruhande yari ya Abubakar indi ruhande yari ya Umar ndavuga none se ingurube yaramuriye hano hekwiti abasirikari baracunga none se abasirikari bararebye ingurube rikuza ikacukura ikavana umubiri wa inuma Imana ikamurya bari kwireba gusa ewana ingurube kora akazi kawe abantu nago bemewe no kwegera ibishoboka bavandimwe rero murumva ko ibyo byose byari ikosa ikomeye cyane narakoraga ariko namaze kusaba imbabazi kuva nabaye umwisilamu n'iminsi nari hariya Madina narasabye imbabazi naje gukubita raka ebyiri hariya inumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarasarishaga ndavuga mbabarira mana n'uyu mugabo kabisa ambabarire nuko narabivuze mu icyo giye naragiye maka rero bavandimwe ibyo byose ni ibintu bigaragara ubu ngubu ndi haji alhamdulillah ariko akazi nkora ubu ngubu na akazi kubuvuga butuma kuva nabaye umwisilamu na nubu ibiterane byanje namaze gukora mu gihugu hose mu Rwanda muri Congo muri Bugande hose naranyuze Makisangani hose hariya Makamituga narazungurutse mu bintu bya dawa Goma hano hose Bukavu Uvira Bujumbura Burundi hose hariya naragiye gukora akazi abantu bamaze kwinjira mu biterane byanje mu myaka nabaye umwisilamu n'akazi kubuvuga butumwa wallahi nagwari hasi y'ibihumbi icumi ndashimira Imana wewe umwisilamu njewe mfite ibintu nzagaragaza mbere y'Imana umubyeyi wanje tayari umwisilamu abafamiye yanje benshi na abayisilamu abasigaye batoya wenda ni babiri batari abayisilamu ariko n'abantu namaze kwinjira nzayireka Imana ko dore akazi nakoze mana yanjye wewe muislamu ugomba kwicara ukibaza nanje nzagaragaza iki imbere y'Imana umunsi uzinjira hano mu butaka n'umunsi tuzahagarara mbere y'Imana batwereke ibikorwa byacu byose bizagenda gute muislamu ugomba kwibaza uracyafite igihe cyo gutekereza nuko kore byiza uzagaragaza mbere y'Imana rero bavandimwe abayisilamu nuko nabaye umwisilamu mu magambo makeya abayisilamu ndabashimira
ndakomeza kubashimira n'ubuyobozi bwacu b'abayisilamu mu Rwanda RMC. Imana ibahe imigisha, ibazamure mu rwego, mwamfashe neza kugezana n'ubu meze neza pe. Sinshobora kuhisha ukuri, bose n'abahajiru bangisa bari hafi yanje baramfasha, benshi cyane benshi cyane. Bahaji Shabani, She Medi, She Gautu, Bashe Musa Sindaigaya, Bashe Amduni, Bashe Bose, Bashe Mashaka, Bashe Tigana, Bose, Bashe Janmula, Bose n'abantu bari hafi yanje, Bashe Jamilu, n'abantu bari hafi yanje, barankunda nanje ndabubaha. Niba arikosa narakoshereza umuntu ambabarire, ariko na kibazo mfitanye n'abantu. Bose bose ndabashimira cyane, na mwarimu wanje ukomeye ku kazi kuvuga butumwa Alhaji Badru Kisalita, yaranigishije kwigisha nuko kuyobora akazi k'Imana. Niyo mpamvu na nubu ndi Amir wabavuga butumwa bose bakore biterane mu Rwanda muri RMC. Ndi umukozi wa RMC hano mu Rwanda inshallah. Wa ava, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.